barashaka yuko inganda zose ziba mu cyongereza bita digitalized. So digitalized bivuze ko zigiye kuba computerized, ibintu byose bivemo bikorwa n'amarobo bitagikorwa na za mashini zisakuza, ariko bitwaje imyuka ijya mu kirere bagamije kugira ngo abantu benshi batakaza akazi. Nibamara gutakaza akazi baba bacakara bibi, abandi bapfe, abandi biyahure, ubu ngubu kwehura kugiye kuba kose. Biraturuka kuri izo bintu batuzanira. Murumva yuko dufite ibibazo byinshi. Amaze kubivuga mu kanya gato basanziwe yapfuye afite urutsinga bakoresha muri za piano zazindi ziririmba rumuri mu ijosi kugira ngo bagaragaze ko yiyahuye, ariko bararumunigishije cyangwa bamushije ibindi bashaka kugira ngo zibonatanye ibimenyetso, bashaka indabu kuko abantu baraguriye nibwo bumva yuko batuje kubera wa mwuka bakomora kuri base na basekuruza wo kuraguza. Uwo mwuka urakurikirana ukajya mu bantu. Noneho umuzikiti wubatswe hariya hari hari urusengero witwa Masjidi Al-Aqsa ugasenga ugakurwaho. Intambara zibera mu bihugu by'abayisilamu zigamije kugira ngo zibace intege no kugira ngo kiriya gikorwa gikorwe ko kigomba gusohora. Mana y'umwijuru ibahe umugisha, twishimiye kuba turi kumwe uyu munsi wa none. Twibwira ko mudukurikira rero mwese abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari mu Rwanda no mu karere kacu k'ibiyaga bigari no ku mugabane wacu wa Afurika ndetse n'abari hakurya y'amazi magari ndetse no hirya no hino mu birwa bikikijwe n'ayo mazi hose ku isi. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Turashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, tutibagiwe n'abandi bacu dusangiye ururimi tudasangiye ubwoko ariko dusangiye ururimi rufitanye isano n'Ikinyarwanda. Ni ukuvuga nk'Abarundi, Abanyamurenge, abaturage bo muri Congo y'Iburasirazuba, cyane cyane abo mu Kivu y'Amajyaruguru turabakunda. Turishimira abacu bari muri Uganda, nabonye abavandimwe basigaye bampamagara bari muri Uganda, abari muri Tanzania, abari muri hirya no hino muri Kenya, nabo bose ndabasuhuje. Ubwo rero tuboneyeho no gusuhuza abafumira n'abitwa abavandimwe abo muri Uganda n'abahororo, abahana bahangaza, abo bose duhuriye ku rurimi rw'Ikinyarwanda. Imana ibahe umugisha kandi ibagirire neza cyane. Turishimye rero kubaha akanya keza, tunezezwa n'Imana yo mu ijuru. Tugere mu kujya mu kiganiro cyacu cyitwa ubuhanuzi nyabwo, bufite insanganyamatsiko ivuga ngo isi gushishyano, bukaba ari bwo buhanuzi nyabwo tubwiriza abari mu isi. Imana ibahe umugisha, tugiye gusangira ayo magambo kandi niringiye ko biza kudufasha. Kadusenge. Uhoraho Mana yacu, turagushimye, dushimye izina ryawe rikomeye. Wabanye natwe, waturinze icyago, waturinze ikigeragezo, waturinze inama z'ababisha n'abagambanyi kubw'ubuntu bwawe. Komeza ubane natwe, duhe umugisha, uturinde icyago, uturinde ikibi, uturinde inama z'umwanzi, abateze amatwi, ubahe umugisha, wahihishurirwa, ubahe umutima ukunda iby'inzira yawe, kuko ni muri mwonyine hari ubugingo. Shimwa ku imbabazi zawe ko wemeye kubidukorera kubw'ubuntu bwawe. Tubyambarije mu izina ryawe Kristo Yesu umwami wacu, amina. Bakundwa rero, isi gushishyano, ndagira ngo turebe amagambo akomeye dusanga muri Luka igice cyaho cya 21. Ubu turimo turareba ubuhanuzi nyabwo, kuko isi igushije ishyano ikita ku bindi ntite ku buhanuzi nyabwo duhabwa n'ijambo ry'Imana. Iyo turebye muri Luka igice cyaho cya
cya makumyabiri na kimwe umurongo wa makumyabiri kugera ku murongo wa mirongo itatu n'umwe hari amagambo agira ati ariko ubwo muzabona i Yerusalemu haguswe n'ingabo muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora icyo gihe abazaba bari i Yerusalemu abazaba ari Yudaya bazahungire ku misozi miremire n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo n'abazaba bari imusozi ntibazayijyemo kubera iki kuko iyo minsi izaba ari iyo guhoreramo ngo ibyanditswe byose bisohore abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishyano kuko hazaba kubabara kwinshi mu gihugu kandi umujinya uzaba uri kuri ubu bwoko amen bakundwa ndanezerewe n'amagambo make dutangiranye nayo tuvuga ku buhanuzi bukomeye ubuhanuzi bw'imana yo mu ijuru kuko abantu muri iyi minsi kubera imidugararo iri mu isi bashaka indagu kuko iyo abantu baraguriye nibwo bumva yuko batuje kubera wa mwuka bakomora kuri base na basekuruza wo kuraguza uwo mwuka urakurikirana ukajya mu bantu ariko rero ahangaha turabona yuko isigushije ishyano kuko itemeye ukuri ituvise imbuzi z'imana isi yahinyuye umugambi w'imana bagakiza itanga umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo aha rero turabona ikintu gikomeye kivuga ngo abangaba ibingibi ni ubuhanuzi ese muri bibiliya ubuhanuzi kuva ku murongo wa makumyabiri kugera ku murongo wa makumyabiri na gatatu bwarasohoye cyangwa ntibwari bwasohoye igisubizo ni ye bwarasohoye ubu ni ibi byavuzwe aho Umukiza yabivuze yerekeza ku kaga kagombaga gushyikira Yerusalemu n'u Buyuda mu mwaka wa mirongo irindwi nyuma y'ivuka rye ni ukuvuga ngo ubu hashize imyaka mirongo itatu n'itanu hafi aho agiye mu ijuru hagati y'imyaka mirongo itatu n'itanu cyangwa mirongo itatu n'irindwi aho twibwira yuko yabambwe afite imyaka mirongo itatu n'itatu muri mirongo irindwi rero ingoma ingabo z'abaroma ni ukuvuga ingabo z'ubwami butwara isi bwitegeka isi na bugingo n'ubu bagabye igitero simusiga kuri Yerusalemu Yerusalemu ya yindi yigometse igahinyura imbuzi z'imana Yerusalemu ya yindi yagerageje kuremenkanya ikabeshya nk'uko twabivuze mu kiganiro cyacu kindi kitwa ubuyobe mpuzamadini ikagerageza guhisha no kubeshya abantu yuko Yesu yazutse ibyo bikaba ngo byabaye ikinyoma cyabaye karande kugeza na bugingo n'ubu mu Bayuda ariko ab'Imana yahamagaye barizeye bizere ko Yesu koko yazutse babikuye ku ntumwa nk'uko twabibonye aha rero Yesu umenye ibitamenyekana kandi bizaba atanga ubuhanuzi yuko kubera kumuhakana no kutamwemera bagashaka gukomeza imihango yabo kandi isezerano rishya ryari rije rigamije gukuraho ryari isezerano ryo mu maraso ye ryo gukuraho ibya kera byari bimenyerewe kandi ryari ryarahanuwe yuko Yesu yagombaga kuza ari we bari bazi witwaga Masiya ariko bakankwira ngo bagire bate bamwizere aha rero ko bamuhakanije bakanamubamba ni amagambo yabwiye abantu aturutse mu kibazo cyari kimubajijwe kijyanye no kumurikira cyangwa gutaka Yerusalemu n'urusengero rwayo rwari rw'igitangaza rubengerana aravuga ati byose mubona nta kintu habuye zasigara kurindi ni ukuri koko Yerusalemu yarasenyutse nuko abantu benshi icyo gihe barashize kandi koko ibi byarasohoye abagore barafomojwe abandi barahunga abaroma bigarura igihugu umuntu yakwibaza kuki ibi byababayeho ni ukuvuga ngo iyo twebwe twanze kumva ukuri kw'imana yaduhaye ingaruka zabyo nk'uko zavuzwe zigomba kudusohoraho ariyo mpamvu tugomba kubaho mu buryo bwo kugira ubwoba no gusaba imana ngo iturengere idukize tutari twagera mu kaga gakomeye ndakwingize rero kugira ngo wumve neza aya magambo noneho rero mu kanya turaba tuvuga ku byerekeye isi uburyo igushije ishyano icya mbere kugushe no ku isi ni ukwanga umugambi w'imana ibyabaye Yerusalemu kwari ukugusha ishyano urusengero rwaratwitswe abantu bagera ku bihumbi bitatu b'intwari abagabo bari bafite inkota
batwikiye mu rusengero bashiriramo ibihumbi bitatu bemera yuko rubagwa hejuru baho baruhiramo nibwo ikizira cy'umurimbuzi Danyeli yahanuye cyasohoye uko cyagiye ahagaragara muri icyo gihe ubwo ibizira abapagane bagiye ahera hahera cyane nyamara icyitonderwa ahera hahera cyane bagiye hari haramaze gutakaza agaciro kuko umunsi Yesu abambwa umwenda ukingira cyangwa inyegamo ikingira ahera cyane yatabutsemo kabiri cyangwa se mu Kinyarwanda kisobanutse yarashwanyutse shwanyukira hagati bigaragaza yuko ibi ubutambyi n'imihango n'imirimo yabo byari birangiye ariko aba resistance kwari kugira ngo bakomeze bakore bya bindi byari bibereyemo ibyo ni nabyo tuzazira kuko dushaka gukomeza gukomeza no gusigasira imihango y'idini idafite umumaro kandi akiza abantu tugashaka kuko idutunze kandi kuko kubera tuyironkeramo ubutunzi kandi tukanayihagiramo ibyo bigashaka kugira ngo aribyo dukomeza aya ni amagambo mbwiriza nibwira ko azadufasha baba abayobora abandi muri kino gihe n'abandi babitekereza bamenye yuko tugushije ishyano niba dushaka kumera nk'abayuda bakera uko bari bari na politike yabo n'inzego zabo uko zari zihagaze zagombaga kurangirana na Kristo niba Imana yubahiriza gahera cyane yaratumye hatabukamo kabiri umukiza amaze gupfa bavuga yuko imikorere yose y'isezerano rya kera yari irangiye n'imihango yabo yose hari hagomba gutangira isezerano rishya nk'uko ryashimangiwe n'abera b'Imana Imana yatumye aha rero akavuga ngo Yesu amaze kuvuga ibyo yasobanuye neza ibyago bizakurikiraho yaravuze ngo bamwe bazicwa n'inkota abandi bajyanwe mu mahanga yose ari imbohe kandi Yerusalemu hazasiribangwa n'abanyamahanga kugeza ubwo ibihe by'abanyamahanga bizashirira nge ntangazwa n'abantu batita ku buhanuzi nyabwo bagakurikira ibinyoma ahangaha biratwereka ngo bamwe bazicwa n'inkota abandi bazajyanwa mu mahanga yose nk'imbohe ese ibyo byarasohoye igisubizo ni ye byarasohoye muri uwo mwaka kuko abayuda bajyanwe ari imbohe bakurwa mu mahanga yose uhereye icyo gihe muri uwo mwaka wa 70 kugeza ubuhanuzi busohoye ubwo Yesu yavuze ngo i Yerusalemu hazasiribangwa n'abanyamahanga kugeza igihe cy'abanyamahanga kizashirira igihe cy'abanyamahanga igihe cyabo cyatangiye muri bushira cyatangiye mu 1948 uhereye icyo gihe habaye akaga gakomeye i Yerusalemu nibwo Palestine igihugu cya Isirayeli cyongere gushingwa muri Palestine Yerusalemu ubu ngubu bavugira aha igihe cyayo cya nyuma cyo kugira ngo abanyamahanga bive mu Burundi kirarimbanyije ejo bundi ahangaha nibwo habayeho gukora gukomeye kwa president cyangwa perezida Donald Trump ubwo yasoje ubuhanuzi bukomeye kuko twumvisaga ijambo rivuze ngo kuko ibyanditswe bigomba gusohora ubwo yategekaga yuko ambasade ya Amerika iva i Tel Aviv bakayigarura i Yerusalemu ni uburyo bwa process cyangwa procedure igamije gushyira iherezo ku banyamahanga kuba bagisiribanga Yerusalemu nyamara ibyo ntibivuze ngo ubwo bigenze bityo Yerusalemu cyangwa Isirayeli iracungwa mu buryo bugaragara kuko Imana umugambi wo gucungura abantu no kubakizwa ariko ni ukugira ngo Imana kubwe babazi zayo no ho gushyira iherezo ku bihe ibyo yavuze bisohore yuko icyumweru cya 70 aricyo dushigaje kugira ngo amateka ya Isirayeli arangire kigomba gusohora kandi kigomba gusohozwa no kuza kwa Antikristo kandi kigomba gutangirana neza no kuba ku rusengero rugiye kubakwa noneho umuzikiti wubatswe hariya hari hari urusengero witwa Masjid al-Aqsa ugasenguka kurwaho intambara zibera mu bihugu by'abayisilamu zigamije kugira ngo zibace intege no kugira ngo kiriya gikorwa gikorwe kuko kigomba gusohora igihe cy'abanyamahanga kirarangira kirimo kirashyirwaho iherezo kuri Yerusalemu igihe cy'abanyamahanga kirimo kirarangira kugira ngo itorero rizamurwe iry'Imana yateganyije aha rero turimo turareba ubuhanuzi nyabwo kandi bukatwereka yuko isi igushije ishyano kuko ishyano ryatangiye kugwa uhereye icyo gihe niba Imana yararakariye ubwo bwoko ni gute itarakarira abanyamahanga ijambo ry'Imana riravuga ngo ubwo narakariye ubwoko bwanjye Isirayeli nkanswe mwebwe abanyamahanga ese abanyamahanga twebwe ntutizera ukuri
tukaba nk'uko abisirayeli bari bameze, tukomeza kuba mihango n'amadini no kwishakira amayeri no kutumvira ubutumwa bwiza, twishakira ishema ryacu tutabaza, tutibaza ikibazo runaka. Niba umuntu avuze ikintu runaka tuva tubanje kugitekereza, aho ukumva yuko bizakomeza, uwumverezo ryabyo rizaba irihe. Dore amagambo akomeye aravuga ngo, kandi hazaba ibimenyetso kuzuba no kukwezi no kunyenyeri, kandi no hasi amahanga azababara ngo biwumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Abantu bazagushwa gihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega cyane. Hanyuma y'ibyo, ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje mu gicu afite imbaraga n'ubwiza bwinshi. Nuko ibyo nibitangira kubabaho, muzararame murebe mu ijuru, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwegereje. Kandi abacira umugani ati nimwitegereze umutini n'ibindi biti byose, iyo bimaze gutoha murabireba maze mukamenya ubwanyu ko igihe cy'impeshi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo bibaye, muzamenye yuko ubwami bw'Imana buri hafi. Haleluya. Ibera mu isi iratwereka yuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ibyabaye kuri Yerusalemu Bibiliya ivuga ngo bijye babera akabarore. Ibera mu isi twumvise yuko ngo amahanga azaba hasa azababara, ibintu bigiye kuba nabi. Ibera mu isi indwara z'ibyorezo nk'uko Yesu yazihanuye, ubugome bwiyongera, abantu kwimura Imana aribyo bigiye kubanziriza Antikristo nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ibi byose bitwereka yuko n'ubuhanuzi bugaragaza hisigana. Kandi Imana icyo ishaka ni ukugira ngo dukoreshe ishansi kugira ngo twihane, tubabarirwe ibyaha, dutsinde kamere, twezwe, dushobore kujya mu bwami bw'Imana. Imana niba aho umugisha. Tugiye kuganira gatoya ku bimwe mu bintu bishimangira ibivuga birimo bikorwa mu isi. Mu isi turimo ntabwo tujya twita no kumenya neza ibiri mu bikorwa kandi bibi. Hari umushinga ukomeye muri iyi si urimo utegurirwa abayirimo. Ni umushinga watangiye mu cya 1994. Ni umushinga witwa HAP, High Frequency Active Oral Research Program. Uyu ni umushinga ugamije kwivanga n'ibidukikije, kuko ibidukikije ubu ngubu mu minsi mike induru ziraza kuba zivuga ngo bagiye ahantu bita i Glasgow muri Scotland cyangwa muri Ecosse, bajyanywe no kujya kwiga ngo uburyo iyi si bayicungura. Muzi ko ibyo bijya kuba byabanje barabisasira abasiyansi n'abashakashatsi b'ingeri zose bifashishije inzego zabo twe tudafite ubushobozi, bagatangira kuvuga ko isi igushije ishyano mu buryo bwabo. Ariko uburyo twe tuzi ko isi igushije ishyano kuko yigometse ku Mana, ikaba igushije ishyano kuko ibya Satani ari byo bikorerwa inyokomuntu, ariko inyokomuntu ntibimenye. Ababwira ko isi igushije ishyano, noneho rero bakavuga yuko noneho isi kubera ibidukikije ngo bituruka ku myuka ituruka mu nganda bigiye kuza ngo bikuzura isi, maze bikagenda ngo bikajya ahita muri ozone layer, byagerayo bigatangira bigatuma ngo duhura n'ibibazo byo guhindagura kw'ibihe, amapfa akaza n'ibindi byinshi. Ibyo bintu bavuga ni ibinyoma, ntabwo inganda zijye zigira effect kuri biriya bintu, ntabwo bishoboka. Kandi izo nganda ntizishobora guhagarara mu buryo busanzwe, ko ubutunzi bw'ibyo bihugu byose bufite niho bikomoka. Ahubwo icyo bagiye gukora ni uko bagiye guhagarika ziriya nganda, inganda zigasusura kuri kompyuta, inganda zigatangira ugakoreshwa n'imashini za kompyuta, noneho imashini zakoraga zisanzwe zikora ibintu tubona zikavaho, ahubwo ibintu bigakoreshwa hagakoreshwa za kompyuta cyangwa ibyo bita. Barashaka yuko inganda zose ziba
mu cyongereza bita digitalized. So digitalized bivuze ko zigiye kuba computerized, ibintu byose bivemo bikorwa n'amarobo bitagikorwa na za mashini zisakuza, ariko bitwaje imyuka ijya mu kirere bagamije kugira ngo abantu benshi batakaza akazi. Nibamara gutakaza akazi baba bacakara bibi, abandi bapfe, abandi biyahure, nicyo bashaka gukora. Ariko bitwaje mu kuvuga ngo barimo bararengera isi igiye kurimbuka, ariko igisubizo ni ukuvuga ngo ntabwo ari igisubizo, ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo ese ibyo ni ukuri? Ashwi, nari mbabwiye umushinga witwa HAP bubatse station yawe cyangwa station ya HAP ahantu hitwa Gakona muri Alaska muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari ikigo gikora gityo, icyo kigo ntabwo ari cyo cyonyine, birumvikana rero n'ibindi ku isi handi gusa ibyo byo kwenda bitagaragara cyangwa bitavugwa cyangwa se barahisemo kugishyira aho ngaho, ariko ibihugu byose cyangwa ibihugu byose uko biri mu mushinga biri ni ibigaragu bya system itegeka isi, icyo bita the ruling powers of the world. Noneho icyo bahashize icyuma mu mvugo isanzwe bakita hita kiri muri uyu mushinga wa HAP, ariko magambo azwi yabo none mu ibanga cyitwa ionosphere research instrument. So ionosphere ni layer of the atmosphere cyangwa atmosphere, ni ukuvuga ikirere cya bugufi cy'isi kigizwe n'imyuka myinshi, imyuka cyangwa imiyaga inyuranye izenguruka isi ituma tuba tunabaho. Ko iyo myinshi muri iyo myuka ari kidufasha kudufasha mu kugwa kw'imvura, mu kudukingira imirasire y'izuba n'ibindi byinshi. So hanyuma rero muri iyo miyaga cyangwa iyo myuka bayita ngo ni ifite layers, ni ukuvuga ngo amaterasi avishimo nuko twakuva mu Kinyarwanda, amaterasi atunga arimo agizwe n'imiyaga n'imyuka inyuranye. Noneho iyo myuka twavuye ko ari nk'ubuhumekero bw'isi, hari aho hejuru mu birometero nk'ijana kuva ku isi hari leya cyangwa itarasi ry'umwuka ryitwa ionosphere. So ionosphere cyangwa ionizing bivuze gushanyaraza, birimo imbaraga z'umushanyarazi. Icyo gice rero baragitwika, harimo amashanyarazi ubundi asanzwe ya karemano, noneho bakongeramo amashanyarazi ubwabo batwika bakoresheje icyuma cyitwa ionosphere research instrument. Baba gifata nk'aho bakoramo ubushakashatsi, ariko ntabwo bakora ubushakashatsi muri iyo myuka, ahubwo imyuka bamaze kumenya icyo ari cyo, ahubwo boherezamo imbaraga z'umuriro mwinshi, izo mbaraga z'umuriro zigenda zigatwika, noneho ku buryo boherezayo nka kilowatts 1,000,000 by'umuriro. Noneho ibyo bihumbi uwo muriro uko ubaye mwinshi ukaba mwinshi cyane, utuma ku isi hari uburagarikira bw'uwo muriro uvayo ukatugeraho uje mu buryo bwo twita extreme low frequency. So extreme low frequency nk'uko bivuga ni ukugenda buhoro ku buryo bushoboka bwa particles cyangwa bw'ubuvungukira cyangwa uburagarikira bw'umuriro buva hahandi bukaza bugakwira isi yose. Iyo bugeze ku isi ntisakaye, busanga abantu mbese icyo bita all animation, ikintu cyose kizima kiba affected cyangwa se gihura n'ingaruka, biza byinjira mu mubiri abantu bakarwara, ntamenye ibyo barwara, indwara z'ubuhumekero, kugira ibibazo byo mu maso, ibyo byose. Kandi mu kumanipulatinga, icyo bita manipulating the atmosphere, kwinjira muri ibyo bintu bitera ibibazo, utekereza ibibazo muri physical cyangwa mu buryo busanzwe bw'umubiri, tugahura n'ibibazo nk'ibyo. Nk'ibihe bibazo rero duhura nabyo, ibibazo duhura nabyo mu mubiri n'ibyo mbabwiye by'indwara, ariko hari n'ibindi bituzanira ibintu byo gutekereza nabi, byo kwiheba, bikatuzanira kuribwa mu gifu, bikatuzanira indwara zikomeye za depression, agahinda gasaze kakaza muri ibyo bintu. Kwibaza icyo bita mu Cyongereza psychomosis,
psychosomatic attitudes abantu gutangira gushaka nk'abashaka gusara ibyo byose bituruka kuri yo gahunda y'impamvu abantu bamwe ku isi bagenda biyahura abantu bakavuga ngo rwose kuki abantu biyahura abantu bariyahura se bariyahura umuntu usanga yuko abantu bari mu bihugu bikize cyane ariho biyahura ni ukubera iki se babuze iki ubu ngubu kwihura kugiye kuba kose biraturuka kuri izo bintu batuzanira murumva yuko dufite ibibazo byinshi ni naho murundi ikindi gikoreshwa kifashishijwe ibyo bita electromagnetic waves bikoreshwa none mu kuza kwinducinga cyangwa gutuma habaho imitingito iri artificial nk'iyabereye muri za Haiti yabereye ahitwa Kobe muri Japan yabereye San Francisco ibyo byose ni ibintu bikomeye cyane hariho umuntu umwe witwaga Phil Schindler yari umuhanga cyane yize ibintu bya geology muri 1995 yasobanuye ko isi gushishya avuga ko leta ifite device cyangwa igikoresho gishobora kuba cyazana imishyitsi atanga ingero za San Francisco mu 1989 aho umushyitsi washenye ibintu byinshi ni Kobe mu Buyapani uwo muntu mu mwaka wa 1995 nibwo yabivuze amaze kubivuga mu kanya gato basanze iwe yapfuye afite urutsinga bakoresha muri za piano zazindi ziririmba rumuri mu ijosi kugira ngo bagaragaze ko yiyahuye ariko bararumunigishije cyangwa bamushije ibindi bashaka kugira ngo zibangatanye ibimenyetso turi mu gihe rero cyo kuvuga ubutumwa mu gihe cy'intambara no kugaragaza urupfu bakundwa ndagira ngo dukanguke kandi twite ubugingo bwacu dore amagambo ndangirizaho tuyasanga mu rwandiko Petero yanditse igice cyaho cya rwandiko rwa kabiri igice cya gatatu nuko turebe umurongo w'8 reka tuve ku murongo wa mbere igice cya gatatu umurongo wa mbere nshatse kugira ngo tuve iruhande kuko ni ubutumwa nshaka kubabwira igice kugira ngo bafashe gutekereza icyo tugomba gukora aravuga ngo uwo ni Petero umusaza aravuga ngo bakundwa uru ni urwandiko rwa kabiri mbandikiye muri izo zombi imigambi yanjye yari yo gukangura imitima yanyu haleluya nanjye imigambi yanjye ni ugukangura imitima yanyu Petero yaravuze ngo wari ukangura imitima yanyu itarimo uburyarya amen mukeye ko Petero amagambo yayabwiraga nde yayabwiraga abigishwa bari barizeye Yesu imitima yabo nta buryarya bwarimo ariko yashaka kugira ngo ababwire aba ntabwo ari abakristo bashya yabwiraga abizera nk'uko nibwira yuko abari kuri urubuga rwacu abenshi bumva mu Kinyarwanda barugireho kugira ngo bavuge ubutumwa bwiza bw'ubwami byo ndabikunda kandi nta kindi kibakura n'uko kumenya Yesu umukiza dore amagambo rero yababwiye ati ngo nabandikiye muri izo zombi umugambi wanjye cyangwa imigambi yanjye yari yo gukangura imitima yanyu itarimo uburyarya mbibutsa kugira ngo mwibuke amagambo yavuzwe kera n'abahanuzi bera kandi mwibuke n'itegeko ry'umwami ari we mukiza wababambiwe n'intumwa zabatumweho aya magambo ubundi ubutumwa bwiza bivuze kuvuga Yesu yarategetse ngo mugende muhindure abantu bose ko bigishwa niyo mpamvu twita cyane ngo arababwira ngo muhindure abantu bose ko bigishwa mu buhe buryo mubabatiza mu izina rya Tatwa twese n'umwana n'umwuka wera kandi mubigisha gufata mu mutwe bukusu ni ukuvuga gufata nk'inkusu cyangwa nk'agasuku kugira ngo ibintu byose mubifate mu mutwe ibyo yatwigishije byose tubifate kandi abazakora ibyo ngo ni kumwe nabo kugeza ku mperuka aha rero aravuze ati ibyo abahanuzi bamuvuze aha Petero yavugaga Yesu mbere na mbere mbese rya kera uko yahanuweho kandi akavuga nawe ubwo ibyo yavuze kuko ntabwo wavuga ibya Yesu gusa utavuze n'umubuhanuzi uburyo yari yarahanuwe n'uko yari yaravuzwe
noneho rero akavuga ngo murongo wa gatatu ngo mubanze kumenye iki yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi babandi bakobana bakurikiza irari ryabo babaza bati isezerano ryo kuza kwe ririhe ko uhereye aho basogokuruza basinziririye byose bihora uko byahoze uhereye ku kuremwa kw'isi ya kero ni ikibazo gikomeye cyane nibwo abicyo gihe abakobanyi no mu gihe cya Petero bari bahari bava mu isezerano ryo kuza kwe ririhe Petero yandika ibihari hashize imyaka myinshi ntabwo itari ikabije abantu bibaza ngo Yesu ko yavuze ngo agiye kugaruka ngo arihe abantu benshi bari bamaze kunamuka abakobanyi bari benshi ariko rero Petero ababwira ayo magambo noneho rero avuga ijambo rikomeye ngo biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera kose n'isi yakuwe mu mazi ikazengurukwa nayo kubw'ijambo ry'ima Petero ni wamenye yuko isi itameze nk'ameza ubu ni ubuhanuzi bukomeye ngo isi yakuwe mu mazi izengurukwa nayo n'ubu ngubu ku isi muri kino gihe tuzi yuko isi hafi bitatu bya kane by'isi n'amazi agizwe na za oceans cyangwa oseya ya aha rero arakomeza agira ati kandi ngo byabaye kubwa ijambo ry'Imana ngo ari byo byatumye isi ya kera irengerwa n'amazi karimbuka isi ya kera ni ukuvuga igihe cya Nuwa yarimbuwe n'amazi kuko amazi ni menshi nubwo Imana yahagurukije ya mbere isi yose kuko twara bitatu bya kane bya icyo bita the earth surface of the earth murongo wa karindwi aravuga ngo ariko ijuru n'isi bya none iryo jambo niryo nanone ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'imperuka urimbure abatubaha Imana umuriro ugiye kuzatera isi urimbure abatubaha Imana ngo ariko bakundwa iri jambo rimwe ntirikabisobe yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka igihumbi n'imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe urabona ko Petero arabihuye babandi bavuga ngo se ngo niki bigenze bite ngo se Yesu ugiye bakamuvugiye ko atagaruka imyaka igihumbi ubu ni imyaka ibihumbi ku Mana rero ni iminsi ibiri ntabwo ari kera cyane ariko akomeza agira ati ari murongo wa cyenda nawo ukomeye cyane nagamije kugira ngo ube ubuzuzi ibyo nashaka kuvuga aravuga umwami Imana ntitinza isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinza ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka ahubwo ishaka ko bose bihana amen bakundwa Imana isezerano yasezeranye ryo kurangiza ibi byose igashyira ubwami bw'Imana muri Kristo Yesu ntabwo yagakurisoza ahubwo impuhwe n'imbabazi zayo zirashaka ko nihana nawe ukihana nawe wawundi akihana ubutumwa uwo buzageraho tubatekereza neza yitonze yaba uwizera cyangwa utizera amenye ko imbabazi z'Imana impuhwe zayo ari zo zituma tudakumbanywa nuko tumeze Imana ikatwihanganira kugira ngo dukizwe Imana yo mu ijuru idufashe kandi turinde Imana ribaho umugisha birongore cyangwa ndabakunda Imana ibarindire mu bwiza bwayo kadusenge Imana ishobora byose yo mu ijuru umurengezi w'ubugingo bwacu shyirwa hejuru baranatwe baranabavikirigana n'abazacyumva kizabingira akamaro mitima yabo tukiriho cyangwa tutakiriho mwami wanjye uzabagenderere maze kizagire umusanzu ukomeye gukora ku mitima y'abera uko rero ndetse n'abahamagawe wenda batari biyunga n'itorero ryawe none ariko bazareshwa n'iki kiganiro kugira ngo bihane nuko rero tugire neza uduha umugisha tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen abashaka rero kuza kuvugana nanjye bashobora kuza kumpamagara kuri 078 50 56 76 ya iyo nomero yanjye rero kuri WhatsApp
aho kuri diaspora muri diaspora bo bafata ikintu cyo guteranya bagashyiraho 250 788 56 76 76. Murakoze, Imana imuhe umugisha. Amen.